N'uwase. Wazakomeza nawe uri. N'uwase rwose, n'uwase nanjye se. Chérie, nanjye nari ngukumbuye, ariko chérie, ndagira ngo umbabarire, ni ukuri muri iyi minsi maze iminsi nkubabaza. Mujye musabana imbabazi. Oya, ngomba kukubabarira nubwo zaba inshuro 1000, chérie. Ubundi narabivuze ko uru rugo nzarugwamo. Kariza. Za papa yagiye ko nagaruka kumubona. Nanjye simbizi, mama arahora ambwira ngo ntabwo Kuko nigende njye kwirira. Njye njye gusangira ngo yagiye iwanyu. Nzakugurira byose mwa burya tumwe tugende gusohokane kaneme yambara ishati uyu munsi nta kuryama. Ndeye kwambara ka kakanzu wanzaniye. Yego sha, ningende ndiyubashye gato sha, ariko mu nzu nkuharira umugore ningende ni kwivi ndakodora ndakubita shumi. Chérie, tugende banguka. Chérie, ngwino. Oya, mbese kadogo ntacyo nagiye guhaha, ntacyo bitwaye. Ngiye gusa usiga ufite imico myiza cyane, ngiye kuvugura ibintu byose bishoboka, ugure mituweli, ugure ibitenge bindi ntasi ntugurisha. Wowe sigaye ari ngombwa. Usigaye ahubwo waje. Wakira chérie, erega ndagukunda nubwo umarika bwose ugashaka kunyura undi muntu wo ku ruhande, ariko Ntabwo nzongera. Kuko mbona we na kadogo. Ese kandi Kandi ni ikosa. Kugira ngo Oya, chérie, ntabwo Mbese ubwo ibyo utangiye ngo kadogo ngende rero. Ariko Ibyo mfunda y'ibitutsi mbese bitwaye sinzi chérie wawe ubu nakwigaruriye, ariko waba ufite ikintu kinini umwibagirwe burundu, sibyo? Byose unsezeranije ugomba kubikora. Oya. Utabikora rwose. Mituweli nzayikugurira. Nzajya kubishaka. Ibintu byose mbigukorere, ariko kongera kunca inyuma ikosa, sibyo? Ariko banza dusubire turebe uko duhagaze, sibyo chérie? Nawe ubona hose. Tugende sha, ariko nta ribi bebe ko ukunda se nta n'ikintu binatwaye. Halo. Mbashakira biranya we. Ariko jya ubanza wumve ibyo nkubwira, ureke kubwira ibindi bintu. Noneho ukuntu gahunda imeze urumva? Nsanga hano hano kuri ka kabari nyine tujya dukunda kunywera agacupa, turumva? Bano kuri parikingi neza uze nkwereke deal dukenera ya danger, reka bya bindi man. Deal irimo amafaranga. Nyaruka iminota 5 ubu ngezeho. Ibindi urabimenyeshwa uhageze, wimbaza ibintu byinshi, sibyo? Kandi jya wumva. Sawa, nyaruka nyaruka. Yo, Yo, bimeze bite umukire? Ni neza sha. Amafaranga twebwe tuba turayisasira, tukayaryamamo, tukayiyorosa byose. Ndakubona waraganguje muri ino minsi. Oya, wowe umva deal y'amafaranga. Sibyo? Ahubwo se nta muntu uri kutureba mwana. Nje nanjye uko bimbwiye nyise nsa gake gake, urumva nifa. Uri hano hafi ariko? Nari ndi hano hafi. Umva deal ukuntu imeze. Hari igikobwa natumye ahantu nyine ngo kizane amafaranga, man. Urumva umutipe yagiteye inda, arangije, man, urumva tiriranga. Urumva ubwo rero nshaka ko tubikora ni uku nguku, sibyo? Yambwiye ko afite umugore akunda byatari, uwo mukire nyine ufite amafaranga, kandi ngo tushimuse uwo mugore yaduha amafaranga yose dushaka. Urabyumva uti? Kumushimuta gusa? Mushimuta gutya ni ukugenda tukamutera kaki ya danger, urumva? Twamara kumutera kaki, urumva, man, twamara kumutera agakaki ka danger, duhita tumuhamagara tuwe umugore wawe turamufite, zana amafaranga hano vuba vuba cyangwa tuhite tumurangiza. Ahubwo ngira inama, uri tayari? Genda, tayari nimba harimo amafaranga. Urabizi, man, nkora deal zose ziba zirimo amafaranga. No kwica umuntu namwica, final, agapfa akavamo ntabyo umwuka. Kwica birimo rwose, ibyo byo bijyane ku ruhande. Wumva ukuntu deal umeze rero, turagenda ahantu aba ndahazi, sibyo? Twe turagenda gutya, urumva agisohoka gutya duhita tumutera kaci ya danger, urumva, man? Kwa kundi nyine twicanga, eh? Urumva? Neza. Man, tukimufata gutya, turagenda tumujyana ahantu gutya hatuje, duhamagara akagabo ati we kubita umugore urushyi, ahita ataka rimwe gusa. Umugabo umwe ati: "Man, watumisha ikigore cyawe, man." Ati: "None se bimeze bite?" Tayari amafaranga yose arahita aduhereza. Ni abashinzwe umutekano bari aho ngaho. Wibuke yuko umutekano w'igihugu muri iki gihe warakajijwe. Rero turamubwira ati nuzana iby'abantu b'umutekano turahita tumurangiza. Humura, ndakwereka deal uko tuyikora, man, humura. Ndakwizera, kandi nanjye urabizi yuko muri deal mba ndi kabisa, nza nkubita ndi kirabiranya, ndarimbura. Disi. Ahubwo tugende, tugende. Tugende. Tugende ni vuba. Chérie. Oui. Tiens, kabisa sha chérie. Ntambe chérie. Nari ngukumbuye. Ah, chérie, nanjye nari ngukumbuye pe. Mwiriwe muto shabo. Sha umugore noneho ndabona ibyo wambwiraga ngo ntegereze iminsi 3. Oya. Nabikubwiraga rwose. Rwose kabisa ya. Ntabwo yigeze aguta. Kabisa nari ngukumbuye rwose. Chérie, nanjye nari ngukumbuye. Ariko chérie, ndagira ngo umbabarire ni ukuri, muri iyi minsi maze iminsi nkubabaza. Mujye musabana imbabazi. Oya, ngomba kukubabarira nubwo zaba inshuro 1000, chérie. Oya, ni ukuri. Sha none se chérie, twagiye munsi tukaba twicara. Reka tube tuganira hano, chérie, ndumva hanashyushye. Ntacyo. Oya, ntacyo niba ariko mubishaka. Ariko reka nkuzanire akaji hariya mu nzu nawe winywera. Ego, chérie. Kugira ngo Nakubwiraga se. Reka sinakubwiye ko umuhungu wanjye aritonda. Ndamuzi, naramwibyariye rwose. Sha ntabwo nari nzi ko ari bumbabare pe, nari mfite ubwoba. Ahubwo reka dutegereze. Aga chérie wanjye buriya ndabizi ntabwo ajya kudutwara. Ni uwase. Wazakomeza nawe uri. Ni uwase rwose. Ni uwase. Nanjye se. Ubundi narabivuze ko uru rugo nzarugwamo. Buba we! Abuba we! Abuba! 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 Baranyishe! Bigenze bite papa? Ahubwo reba aho umugore wawe aherereye. Abaciye hehe? Baciye he bwira? Dore mbonye baturuka aha niho banyuze. Niho banyuze? Niho banyuze.